Yes, nanone nongeye kubashimira mwebwe mukomeze gukurikirana Grazia Africa, mugakurikirana amakuru tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Imana ikomeze kubana namwe, amahoro, ituze, ibyishimo n'umunezero bikomeze kuganza mu mitima yanyu. Tugenda tubashimira umwanya mugenda muduha umunsi ku wundi, kandi koko nibyo bidutera imbaraga zo gukomeza kubagezaho amakuru muri rusange. Ndabanje gusuhuza abakunzi ba basketball muri rusange, cyane cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abakina muri NBA bashobora kwemererwa kunywa urumogi byeruye. What that? Rubayire ntago bimeze neza. Gusa nyine bo iryo cyifuzo batanze nyuma y'amasezerano y'ubwumvikane hagati ya shampiyona ya basketball muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika NBA n'ishyirahamwe ry'abakinnyi bayikinamo. Hashobora kwemezwa ko atazongera gufatwa ibipimo ku bakinnyi bafashe ikiyobyabwenge cy'urumogi. Kuwa gatandatu tariki ya mbere Mata 2023 nibwo impande zombi zatangaje ko zamaze kumvikana ku masezerano azamara imyaka 7 y'imikoranire ashingiye ku mategeko mashya arebana n'abakinnyi ba NBA. Amasezerano yasinywe akubiyemo ibirebana n'imivugururire, uburenganzira bw'umukinnyi nk'umukozi aba mu kibuga hagati ndetse no hanze yacyo. Ibi byashimangiwe n'ubuyobozi bwa NBA, cyane umuyobozi mukuru w'irikira hamwe ry'abakinnyi muri NBA uzwi ku izina rya Tamika Maguire. Yes, yagize ati nta byinshi kubirebana n'iyi ngingo birarebwaho usibye dukeya tw'ingenzi, ariko kuva ku munsi wa mbere ibiganiro hagati yacu byari bishingiye kuguha agaciro umukinnyi mu mukino n'igihe atawurimo akaba yawukina, ariko imworohereza no gukora akazi ke kadahuye nabyo mu buryo bwagutse. Iyo niyo mpamvu NBA yasuzumye bijyanye no guhagarika gupima urumogi umukinnyi wese ukina muri iyi shampiyona ya mbere ikomeye ku isi muri basketball. Mu mpera za 2021 nibwo habayeho guhagarika gupima buri wese, ahubwo agapimwa abakekwa rimwe na rimwe. Yes, bingibi rero bishobora guhagarikwa ewana abantu bagatangira kwisomera ku myuka. What is that? Icyo gihe umuvugizi wayo Mike Bass yavuze ko byakozwe hagamijwe kurwanya uruhare bigira ku mukino no kurwanya ibiyobyabwenge muri rusange. Mu gihe amasezerano azaba yasinywe nta numwe uzongera gupimwa urumogi, bazajya bapimwa ibindi biyobyabwenge ariko urumogi reka. Yes, hari abakinnyi bakoreshaga iki kiyobyabwenge bizwi na buri wese nka Karim Abdul Jabbar ndetse na Allen Iverson. Bose bahagaritse gukina. Bose ntabwo urwego rwabo rwabakumiraga kugifata, ahubwo bagirwaga inama kenshi yo kukigabanya. Kevin Durant uherutse kuva muri Brooklyn Nets akerekeza muri Phoenix Suns yakomeje kuvugwaho gushyira igitutu ku buyobozi kugira ngo bushyireho iri tegeko nk'umwe bafata urumogi muri rusange. Kevin Durant akiri muri Brooklyn Nets yavuzweho gukoresha urumogi, kandi Kevin Durant akiri muri Brooklyn Nets yakomeje gushyira igitutu ku buyobozi ngo buhagarike gupima urumogi mu bakinnyi. Alex Michel Caruso
yigeze no gufungwa azira gukoresha urumogi rwinshi agiye kwinjira mu kibuga. Itegeko ry'abakozi rishobora kwemera ko abakinnyi bo muri NBA bajya bakoresha urumogi. Ibintu ni ibiki? Ariko mu rwego rwo kuba batanga ubwisanzure ku bantu bakina muri NBA nabo bakaba nk'abandi bakozi muri rusange, gusa ntago nzi ibizakurikiraho after nyuma yuko bazabona abantu bari gukoresha urumogi ku buryo bukabije. Ndabashimiye cyane, Imana igikomeza kubaho umugisha mwebwe bamwemeye kudutega amatwi, ariko nanone nababwira ko burya ari mwe mudutera courage gukomeza kuba twakora uyu mwuga, kandi burya Imana ijya ibihera umugisha, ibahe byinshi byiza abiri byose muba mwarasenge buri kuba buti Imana noneho gabuti Imana noneho uyu munsi ari abantu mu gitondo umuntu akiragiza Imana akavuga ati Imana maze iminsi mu bibazo byanteye ubwoba byatumye ngira n'ihungabana, ariko Mana noneho uyu munsi kabisa undengere, uyu munsi w'amafaranga, uyu munsi ume agahumbi, uyu munsi ume 5, uyu munsi ume miliyoni, uyu munsi umfashe undinde impanuka mu kazi ndakora, nanjye mbumwe mu binjiza ibiceri. It's a goal. Twese nibyo twifuza man, twese nibyo twifuza, tuvuga tuti Mana noneho uyu munsi ewan, uyu munsi nakwigize kugira ngo undinde ikibi cyose, indi bintu by'ibirwara, undinde something, undinde ikibi cyose. Nibyo ngibyo tuba turimo tubwira ubuteka tutironeho Mana uyu munsi kabisa undengere. Rero wowe utari wakadusabye kukwamamariza, senga uyu munsi uvuga uti uyu munsi kabisa Mana umfashe nze gufatisha NGD, bahamagare mubwire ko nyeneye ko yatangira kunyamamariza, abakiriya bakarushaho kwiyongera. Ndabashimiye cyane, ukomeze kugira ibihe byiza. All those who need the promotion on their platforms, man, welcome to kufasha promoting your platforms, especially YouTube, kugira ngo tangire kugetinga dollars. Ubu ngubu full package kuri monetization ya Facebook ndakeka ihagarariye amadolari agera kuri 30. Rero no kugira gutya ukadutama ibiceri tugatangira kugufasha kugetinga dollars on Facebook, YouTube, TikTok and other platforms. Audio Mark waduhamagara tukagufasha men. Yes, mukomeze kugira ibihe byiza rero, bari komeze kubana namwe kandi abashimiye cyane. Bye bye, ciao ciao.